Reka tubashimire korari rwose indirimbo yitugejeho nziza. Mwumvishe indirimbo yabo batangiriyeho inyange za Mariano Kababare. Ngira ngo korari rero yamaje kumva iyo ariyo, ni korari inyange za Maria ikorera ubutumwa muri Arkidiyosezi yacu ya Kigali, by'umwihariko akorera kuri Katedrale ya Saint Michel. Inyange za Maria rero mumeze gute boss? Meze neza? Yego tumeze neza. Namahoro. Ndabona abari n'abategarugori, si byo se? Cyangwa n'abari gusa? N'abari batari abategarugori? Kandi ubwo mvuze ngo n'abagabo n'abamemutse cyangwa n'abasore? N'abasore cyangwa n'abagabo? Kuki mutari abasore se? Kuki mutari abasore cyangwa n'abasore b'abagabo? Mwahakanye ko ari abari n'abategarugori, mwemeje ko muri abagabo n'abasore? Imana ishimwe ko mubyemye. Ngira ngo korari rero mwayibonye ni korari inyange za Maria ikorera ubutumwa muri Katedrale ya Saint Michel. Muri Saint Michel mumeze mute? Tumeze neza. Mumeze neza, ni amahoro. Ngira ngo murajya ngo mudufashe mutubwire ese korari ya ikorera ubutumwa bwanyu inyange za Maria ni korari yavutse ryari? Ni korari kuki mwahisemo uwo mutagatifu? Ngira ngo umuvandimwe murahana mikoro, nta kibazo aradufasha. Murakoze. Korari inyange za Maria ni korari ya yaragije umubyeyi Bikira Mariya, nkuko n'izina ryacu ribivuganye ni inyange za Mariya. Ikaba yaratangiye mu mwaka w'1997, tariki ya 8 y'ukwezi kwa 12 nibwo yahawe izina. Irihabwa n'umupadiri wabaga kuri Katedrale Saint Michel witwa Andrea Kibanguka, niwe wayihaye izina. Ikaba yaratangiye ari korari y'umuryango remezo yakoreraga hano mu Gitega, mu Kinyange. Naneho havuye radicalize na inyange. Inyange za Maria. Yego. Kuki se bahisemo iryo zina? Kugira ngo bayite iryo zina, amateka natwe tubwirwa kuko na abenshi hanira turuta. Twaje tuyisanga. Iryo zina ryavuye donc kuba bari ngo baririmba bwa mbere bari bambaye amabara ya Bikira Mariya. Ubururu n'umweru. Padiri rero ngo niho yahereye abiti inyange, kuko ngo inyange burya ngo igira amabara abiri, ubururu n'umweru. Yego. Turi niko hari isangamo urubyiruko gusa? Ese kuza muri korari n'abakuru bayirimo abubatse ingo ko mbona mwe muri hano ari urubyiruko gusa? Birumvikana kugeza iyi saha hari abo twatangira, hari abo korari itangira abari bahari, hari abakirimo na n'ubu. Ntabwo turi abajene gusa, dufitemo n'abantu bakuru. Yego. Ubu ngubu rero ubu ikigezweho ni ukugira ngo abo bakuru nabo nibatangira gucutsa bazasige byibura hari aba bakorera mu ngata. Mereza mushiki wacu ngo kwegereye. Amahoro, amahoro. Amahoro cyane. Kuririmba wabikunze ukiri muto? Yego, nabikunze kuva kera nkiri muto, ko natangiye kuririmba niga primaire. Yego. Wisanze gute muri korari inyange za Maria? Muri korari inyange za Maria nagiye mu misa, numva baririmbye neza. Niko kwegera inshuti yanjye yaririmbagamo injyana yo imfata ukuboko iranyereka. Yego. None ubu ngubu umaze imyaka ingahe? Imyaka 10. Urumva. Nawe nimeze mu cyo kwegereye nawe tubwire. Ariko mujye mumfasha kugira ngo n'abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga za Patches TV no ku miyoboro yose ya Patches TV, abadukurikiye kuri Canal, abadukurikiye kuri StarTime, abadukurikiye kuri Instagram, Facebook na YouTube, kugira ngo bajye bamenya n'abarembye mu nyange za Maria. Abaribo ngira ngo mushiki wacu aratangira twibwira atubwire n'igihe yagiriye muri korari inyange za Maria. Yego, murakoze. Nitwa Mushimiyimana Sandrine. Yego Sandrine. Nkaba maze imyaka 4 muri korari inyange za Maria, nkaba ndirimba ijwi rya Aruto. Aruto. Ese amajwi ubundi iyo umuntu ajya guhitamo ijwi ni umwarimu we wimuhitiramo cyangwa uraza kuba ati ndarimba muri irengeri? Kuko nanjye natangiye ndirimba muri korari y'abana Per Cantores. Njyewe icyo gihe baratugabanyaga, hari umusaseridoti wari udushinzwe akajya uririmba akakumva. Noneho rero icyo gihe ntago abantu benshi bakundaga guhitamo ijwi rya Ruto cyangwa se ijwi rya kabiri nk'uko twebwe babitubwiraga. Noneho icyo gihe akazajya akubwira ati iri ngiri urigiyemo nta kibazo, kugira ngo twese nyine tutirundira mu ijwi rya mbere ariryo soprano. Muri urwo rwego rero njyewe nahise ko njya muri Aruto, nuko ndaryohera ndayikomezanya. Korari yose ngiyemo numva naririmba Aruto. Umuririmbyemeye kurimba muri korari irenze imwe? Byaterwa we nuko yiyemeza inshingano akumva ko azajya bishobora, ariko njyewe bitewe no kugira ngo nyibemo neza kandi
inchingano igomba gukora nzibonekemo mu yandi bagabo benda natandaraje babyita gusandara vuga uravuga nk'ubu ngubu wenda nk'uyu munsi inyange za Maria zateguye igikorwa niyindi uba muri runaka iragiteguye bisaba guhitamo icyo gihe rero kugira ngo ntazakorera abami babiri nirinda kujarajara cyangwa se kuba njye mbonana nshobora imwe niyo mpamvu poe kantore se waresezeye urumva ntago mvuka muri ntago mvuka muri muri paroisse ntago ariyo mvukamo ikigali nyine nahaje kuzindi mpamvu z'ishuri n'iz'ubuzima rero ntago ariyo ntago mvuka muri Kigali ubwo urumva rero kubera ko korari inyikunda cyane kandi kamfasha no gusenga ntago nari kuza mu buzima bw'Kigali ngo mbeho nta korari ngira yego mereza ko kanyange kakwegere nako tuganire mushiki wacu umeze neza umeze neza namahoro namahoro cyane urishimye cyane pacis tv se wahabonye ute nabonye neza iyi kiganiro no kwishima nta kibazo bakwakiriye amazina yanjye nitwa Abayisenga Honorine nanjye ndu muririmbyi mu ijwi rya Rutumo muri korari Inyange za Maria. Uyu munsi abagukurikiye ukomoka muri paruwasi? Nkomoka muri paruwasi ya Kirehe. Ki? Kirehe diyoseze ya Kibungo. Eh muri diyoseze ya Kibungo. Yego yego. Tureka tubushimire rero wowe udukurikiye reka tushimire korari Inyange za Maria nyuma yo kugera Kigali rero wisanze muri korari Inyange za Maria. Yego. Kuki se wari wahisemo? Nyine nari nsanzwe ndirimba kuva wenda nka 2015 nibwo natangiye kuririmba ndirimba nyine mu ijwi rya Ruto kuko nigaga ku kigo cy'abapadiri noneho njya muri korari urumva nyine umuntu wamaze kumenyera kuririmba kubaho utaririmba biragoranye rero ngeze i Kigali nyine nagerageje gushakisha korari najyamo noneho nari mfite inshuti zanjye ziririmba mu Nyange za Maria banshishikariza kuzamo nuko birangiranjemo ndayikunda niko gukomeza ndaririmba nyine kugira ngo umwari n'umutegarugori cyangwa se umwe mu rubyiruko uhuza gute imirimo yawe ya buri munsi kugira ngo uyuzuze ubone n'umwanya kujya kuririmba muri korari guhuza ibintu byawe nago byakugora kuko nka repetition ntago ari buri gihe uburi uyikora ntago rwo bangona amasaha yose rero ushobora gukora gahunda zawe z'umunsi hanyuma ugashaka n'amasaha yo kujya gukora repetition kuko abari make mu cyumweru cyangwa mu munsi yego ntabwo nyine gukora bya cyangwa kwiga ntabwo byabangamira ibindi bikorwa byose ni byose nyine ugomba kubikora yego duhereza umuvandimwe tubwire impamvu yakunze kuririmba twakwakiriye urabwira abateze Pacis TV bayice ku nkoranya amashusho zabo babwira ati ndi runaka hakuri n'umusore mwiza cyane di ngabonye ku ndamusore aseka ngabonye asa n'umusore mwiza sate ekane asa nkawe yego twakwakiri murakoze cyane nitwa Witonze Leonce nanye ndi umuririmbyi wa korari Inyange za Maria mu ijwi rya bass yego ijwi ko numva rikakaye cyane no rest yakwigishije cyangwa narivuka nawarimo arimo barikoze oya ijwi ryo narivukanye kuko nuko bakera nuko wivugira gakera kiri n'umwana ari mu nako yakanga ababyeyi niko kuri Inyange za Maria rero ntago ndabimana imijye kinini ngewe ko nageze mu kwezi kwa 10 umwaka ushize ariko n'ubundi na mbere hose najyaga aho nanyuze nagendaga njye mu makorali yatandukanye cyane cyane ku ishuri kuko niyo umuntu azaba yamaze igihe kinini Inyange za Maria rero nakunda kuzikurikira ku mbuga zabo mbari korali iririmba neza yego by'akarusho ahantu mba nkorera naho iri ni biregeranye yego byabaye ibintu mbega nawe ukorera mu isiti nawe uri umwana w'isiti ubwo rero nabonye ifite ibintu byinshi byatuma njyamo yego ndavuga nti nta handi nacyo yego kubwa amahirwe nsangamo n'abandi bantu narenze sanga ni korari nziza buri wese navuga nti azayize urakoze cyane gihanganye amahoro amahoro mumere umugabo ndabona ari ufite ibiro byinshi hano twese turuta ni imbogo akaba dukurikiye bataza kuza kugira ngo twamubatije imbogo nyaboneka nabona ubutumwa bwabaye bwinshi cyane yego turakwakiye korari Inyange za Maria iri gutegura igitaramo ese mbere yo gutegura igitaramo niki kujya mu gitegure mwagendeyeho murakoze cyane kuko turi Inyange za Maria
tumaze imyaka 27 dukora ubutumwa ariko cyane cyane tukibanda kuri Bikira Mariya tugerageza ku develop umwe hariko kuri Bikira Mariya ku buryo ureba n'indirimbo dusohora ziri ku album ugasanga nibura gatatu kuri kane indirimbo za Bikira Mariya kugira ngo dufashe gusakaza ubutumwa bw'Imana ariko cyane cyane kuri Bikira Mariya n'andi makorali aze afate ibindi bice nuko u Rwanda n'isi ubutumwa bwiza bo bagereho twateguye igitaramo donc twashakaga gufasha abakristo gutangira kwinjira mu munsi mukuru wa Assomption bijyanwa mu ijoro rya Bikira Mariya naho ngaho twahereye dutegura igitaramo tugitegura aribwo bwa mbere tubitangiye wende tukadusanzwe turirimba misa turavuga ati none reka dutangire kugerageza igitaramo twifuza ko kujyajya kiba ngaruka mwaka turavuga reka duhere ubu ngubu tugikorere Sainte Famille muri hotel noneho bitewe nuko tuzatangira tuzajye tugenda tugikora buri mwaka n'urwo rwego twatekereje gukora igitaramo tubibwira abantu donc tubanza kubyitegura ubu ndumva sigaye imisi igera muri 5 gusa cyangwa imisi 5 gusa tukabana n'ubundi turi gukomeza kubibwira abantu kuri bakurikira Patrice b'abakristo kugira ngo bazaze dufatanye dutangire kujya mu buryohe bwa Assomption kugira igihe Assomption izabera kuki mwakise nyina wa jambo nubundi ni kuri Bikira Mariya nuko ari kuri Bikira Mariya nuko tuzabatirwa gufasha abantu kwinjira mu munsi wa nyina wa jambo wa Bikira Mariya niyo mpamvu ntabwo cyagombaga kurenga aho ngaho mu mazina yego kiri ryari hagana he itariki ya 11 yego muri hotel Sainte Famille igitaramo kiri 11 z'uko kwa munane azaba ari ku cyumweru sangahe saa 12 kwinjira n'ubu yego rumba tuzaba tuvuye mu biro ry'irahira ryanye ko aba president wa Republika kuri DT dukomeza tujye noneho gutaramira umubyeyi Bikira Mariya kuri uwo mugoroba gira ngo abadukurikiye kuri Pacis TV ndizera ko korari Inyange za Mariya mwamaje kumenya gahunda zayo mwamaje kumva indirimbo zimwe na zimwe badutangiriye gira ngo tujye kumva izindi ndirimbo ebyiri dukomeze tuganira nabo tuganira cyane cyane twitsa ku gitaramo bari gutegura ku itariki 11 z'ukwezi kwa 8 nkuko mubyumva rero ni igitaramo kiziza umunsi mukuru wa Assomption ni igitaramo kizabera muri Sainte Famille hariya mu mujyi wa Kigali rwagati nikorari rero imaze imyaka 27 nkuko bavandimwe bagiye badufasha mwabonyemo ko benshi n'urubyiruko abandi barimo ingeri zigiye zitandukanye ariko abaje bahagarariye bagenzi babo nkuko bagiye babivuga bishimiye kuri iyo myaka 27 kwishimira muri kino gitaramo cya nyina wa jambo gitegura umunsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya reka rero twongere tubashimire mwe mudukurikiye ku mbuga nkoranyambaga za Pacis TV dukomeza gushimira abafatanyabikorwa ba kino kiganiro cya Pacis News Time reka dushimire Kaminuza Gatulika y'u Rwanda reka dushimire Kufato reka dushimire uruganda rudufasha kuduha ibyuma bikomeye amabati aramba n'ahandi rero mwayasanga amabati atari muri Kofoto reka dushimire abafatanyabikorwa bacu ba Jespo batuzanira inzoga ya Flo 58 Flo Red na Flo yo umuhondo na Flo 58 inzoga nziza n'inzoga idatera hangover ariko wibuke ko kunywa inzoga utari ku myaka 18 nago byemewe kandi n'umugore burya utwite nago